Okay okay. I don't want peace. Niko sha, wowe uraza ukomanga uru rugi wararuga, reba irangi uri kuryangiza, uzi amafaranga ibiro byaradutwesha. Reba yiwiwi kiya jama. Mbese gukomanga narinduriye. Njya kuribwa n'iminsi wese. Uru rugi wararuguze, warushyizeho, uzi ukuntu rwagezeho turugura mwicaye muri kurya neza agafiriti n'umuceri, twe turya ubugari, none ukaza uzana ibiwadi. Reka nkubwire rero, ibyo bintu sinjya mbikunda. Wakaza ugahagarara, none wari ugiye no gufata. None se ubwo gufata akabuye nkagodomangaho ukumva, ahubwo se kuki wari wanze kunyitaba? Ubwo Akabikora. nyishe iki igipfamatwi? Ntabwo uri igipfamatwi, ariko ahubwo witwa Kitumva Umunyu. Reka nkubwire, bawuca umugani mu Kinyarwanda ngo bawuca ukuri: inkoko iri iwabo ushonda umukara. Nshobora kugushonda umukara ukabibona. Ukoze ko ushaka kunyicira mu rugo rwawe, tumvishe n'ikingenza bite byawe? Ariko se sha, batindi ko mugenzwa n'ubusa, ubwo ni iki kizima waba ugenzwa? Yego, ndi umutindi. Yego, ukabimenya. Umukire wabwiye se, waretse nkakubwira icyingenza, wewe ukankubita nyuma aho nabanjije kukubwira Ubwo se ni icy'ingenzi. ukubwira ra bwambwira ayo mejwa yawe. Ahubwo se kuntera amagambo, garafureri wawe ariyo mbere y'uko uvuga utyo? Ariyo se wahamushyize? Ahubwo se uramushakira iki? Nagira ngo anyitirize icyangwe, nanamuha n'uduceri da. Se baba, ahubwo si iyo wavuze uko mbere y'uko umvugisha ariya magambo yose. Reka nkubwire, buriya yewe mfite icyangwe from Dubai, urakizi ko njyewe icyangwe cyanjye kiba gifite n'amabwiriza. Niba wumva utari uyabasha, ube wisohokera. Nzira, ahubwo se ni gute tugiye kubigenza? Ukuntu tugiye kubigenza nta kundi, kajya nzana icyangwe ukirebe maze tuvugane. Ahangaha harimo icyangwe from Dubai, ariko bureka ndawe ugifashe. Ikindi, ntuze kungora isaha niba tuvuganye saa 1, sinirwe nza kukureba, kuko nce kukureba n'igisi waba wakiriye. Ariko nawe urakabya, ubu ni ukuvuga ko nakambara imyenda siyandure mama. N'ubundi ibiceri ngiye kuguha, n'ubundi uzaguramo isabune ubimese ubifure. Ikindi, ibyo byo kumbwira ngo itegeko, njyewe ngiye kucyambara, hari Kigali friend cyanjye kigiye kuza kunsura. Wowe nuze kuza umbwira ibiki n'ibiki, cya mbere nuko ndaba nakwishyura. Don't want peace. Rero reka nkugire uwa.